Genda mureze wewe waranganye. Nanganye gute? Nyumva ibana, hari umunsi njya nkushaka, umunsi ukiruta ugacaho ntakubonye. Uri hehe? Nanjye mba nacomotse nigiriye mu kazi kose. Ibana. None se man, usigaye waragiye he? Ibana, ubu bwati gucakaza muri za yuki waranyose. Reka genda, wambanye umusitari. Umva kigali, ubu mba ndi gushwanyaguza kwa kundi abasizi ni kwa kundi nyine. Uzantakaraho ryari se? Eh? Uzantakaraho ryari? Nagutakaye se wanga buriya ryarira. Ariko reka nkubwire wawe. Gato kidogo ndaba mutakayeho muri iyi minsi kati. Okay. Uzanzanira iki nawe? Ntukazambane idage ngo nzanire bombo yo ku gati, ntago ndi umwana wawe. Ariko nk'ikidedi cyanjye muri yuki nta kibuzeyo. Ubwo kukuzanira byinshi kabisa tubyumva. Uzantakare unzanira izo za sosi Ibana. Na pizza, nk'ibyo byose nyine wowe ndabishaka. Eh? Nge ndabishaka, uzabinzanire. Ibana, mbashona kabisa neza gutakazaho kabisa. Comoka rero ngereho, ndagukeneye. Reka ncomoke, ejo bundi kuri 2 ndaba nkugezeho. Yewe nzasanga uri na leta dushwanyaguze. Ubu se uzazana icyondo cy'amafaranga? Kuva ibibyimbye ni nk'umusenyi wo ku butaka. Aha siwumva se? Banguka abana, ngwino i Kigali, dore nanjye irungu ryaranyishe. Okay, reka nze mu minsi mike dushwanyaguze wanjye, turaba turi kumwe. Banguka tubatwike. Nese jani mwana wa, mpoze nkumva numva amagambo uvuga wa mwana we, Ikinyarwanda musigaye muvuga ni icyahe? Ndakumvira amagambo uvuga hariya ngo ibintu byo gutakara, ngo amadiru, ngo sinzi. Ese burya wanyumviriza nibyo navugaga? Ngo nde? Ariko ubushize n'isoni naho buva, nsigaye nambara ingofero, nawe ukambara ingofero. Eh? Umva rero wa musaza we, ntabwo nkunda abasaza bumviriza. Mperuka kera ko mwabibuzaga abana, wowe bizanye. Ngo iki mwana we? Nakuzanye mu mujyi ngo ndebe ko wasirimuka ukava mu cyaro ngo usirimuke, ariko ndabona byanze pe. Nsirimuke ku buryo nta umuco wacu Hahandi uzambara nkubahiriza imyenda uwanyu. bita déchiré, urayizi? Ibiki? Imyenda bita déchiré wawe. Ibishimbo. Ah, ku buryo uzajya wambara umwenda ibitako ryose rikagera hanze. Yego ko mana yanjye. Bikunaniye. Reka nze nkubwire rero wa mwana, dore aho mwatereye umuco, ngo wambara ingofero nkambara ingofero. Ubundi nta ubu umukobwa wambara ingofero ni uwahe? Umva. Ingofero zambara abagabo. Abasaza mugomba kwambara za zindi zifite ibigara bakora mu birere. Ngaho banza umbwire noneho, unsobanurire ibya ziriya mbuga. Nsobanurire ibya ziriya mbuga. Nshobora kubwira ngo muzecomoke ugende, ubwo izo ni imvugo zigezweho, pana za zindi zo mu cyaro cya Kirehe. Njya numva wagira ngo navukiye Kirehe. Gira utahe, ndabona imujyi ukunaniye, ntako nakugize nyine, uzatahe. Si ishyano nabonye mu mujyi, si ishyano. Ubuse ubu nzanye igiti hano ko numva wasakuza ugasara? Igiti? Igiti. Igiti. Mva, ejo ndagira icyo nkukorera, ndaguha itike umanuke utahe ugende mu cyaro, sibyo? Tangiye no kunyirukana se? Oya, izatahe, ndabona tutashoboka. Njyewe mvugira kuri phone amatwi yayo abungereje, numvaga uri hanze uri mu byawe, kumbi wari uri kumva ibyo mvuga. Sha n'ubundi reka nahe kuko Umva, genda wambare inkweto ndabona. zawe utahe na Ndabona ahangaha umuntu yazata umuco neza burundu. Tugende inkwi ibyawe Iyo utahe. Kigali ni uku mubigenza. Cyane rwose, niyo mibereho yacu. Si ibyo nzataha mbwira Muroro Ubu Nkwere. nzagenda ubwire abarundi Muroro cyane. Nkwere niyo nkuru ya mbere nzamugezaho. Muroro Nkwere. B'injajwa bo mu cyaro, b'injajwa. Nyoko Muroro Nkwere niyo nkuru ya mbere nzamugezaho. Nzavuga ko atari umukobwa yabyaye, none ibi niba ari igiki ntabwo mbizi. Ariko ntiwaje uri icyorezo muri uru rugo. Yego ku mwana wawe nuko usigaye nuko. Ndumva waraje uje muri maneko, waba ninde wagutumye Oya. ngo umbere maneko? Oya, reka nawe nanjye Uzagenda nta nubwo ubivuge. wari wongera kubinsaba. Ahubwo utazongera Nanjye kugarukira mu rugo, ndabona uda Oya, nta nubwo nakwirirwa ngaruka. Si uyu ni umuco musigaranye. Wongera kunyinjirira mu nzu, ahubwo kankora ibyawe utahe, sibyo? Oya, gira vuba, gira vuba bisohore. Bimeze bite? Jamil? Ni sawa man. Ibana UK hari hameze neza, ubwo uzi ukuntu ibintu bimeze. Bambwire, waje ngufite appétit, none ndumva utangiye kugabanuka. Gute se wangu? Mbese ibintu wanzaniye biri byo nagutumye? Reka nkubwire, buriya numvaga yuko ndi bubone n'utunanasi nibura, ariko nasanze imvura yanze kugwa. Umva, ibintu bya siwamenye uko byagenze muri make. Uzi yuko ukuntu hahise hameze seriyeda. Mu Bwongereza se kandi bahinga inanasi, imvura iragwa? Bwongereza. Ariko reba ibi bikweto wambaye, urashagaraye ntiwamenya. Iyi nyogosho cyakora niyo mu cyaro, ntabwo mu mujyi bamo wantu ntukajye uza kwesa. Ariko UK hari gutera imbere iwangu, ni ukuri pe. Hateye imbere. Uzi ko nagezeyo nkumirwa kabisa. None se iyo ubona harenze mu Rwanda, harusha mu Rwanda gucya, kandi mu Rwanda urareba twe turiyo ntitwikoraho. Ariko uzi ko wayumvishe nabi? UK ndi kuvuga uri kuyumva? Ni iyi. Ni United of Kirehe. Ako gapfe nabi. Ni United of Kirehe, hari hameze neza, uretse ko nyine usanga ibintu kabisa Ariko ntuzashake kuba umwesikoro, ntiwandusha kuba umwesikoro. Kirehe wambwiye kuri mu Bwongereza, niwe wambwiye kuri muri Kirehe. Ariko si UK. Iyo mbimenya simba naguhaye n'intebe yanjye, mbara uhaguruke ubwawe, uri kuntukira. Okay. Ah, Kubera wumvishe kunuka ni kubera inka. wumvishe yuko nturuka UK. Genda, ah, ndumva nisese nyinshi. Okay, reka ngende. Tujyane. Aho ujya ubana n'abakize da, ujya ubana.